Neza, iyi ni Burudie, tukaba tugiye kuganira uburyo wahangana n'ikigeragezo. Ikigeragezo si karande. Ndaje nihanganisha buri muntu wese utameze neza, waba niba urwaye, niba uri mu bindi bigeragezo bikugoye, mubwira ngo komera, Imana irakoze. Uyu munsi kuba uri mu bigeragezo, zirikana ko ubuzima bugizwe n'ibigeragezo. Ibigeragezo tunyuramo byose nibyo bigena ejo uko tuzaba tumeze. Nta bigeragezo nta buzima. Ubuzima, ibigeragezo tubinyuramo kugeza igihe turangirije ubuzima bwo kuri iyi si. Wihangayikishwa rero nuko icyo kigeragezo kigukomereye. Yego, ndabyumva urahangayitse, ndabyumva kiragukomereye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ihangane kandi wikiheba, izere ko kigukomereye uyu munsi ntibivuze yuko ejo izuba ritazarasa bikamera neza. Iyo ikigeragezo gikomeye, iyo ugeze ahandi gikomeye kurushaho, nibwo igisubizo kiba kigiye kuza. Ihangane, ukomeze ugerageze, ukomeze usunikirize, ejo cyangwa ejo bundi uzabona igisubizo cy'ibyo bigeragezo urimo unyuramo. Ndagusaba rwose gukora subscribe niba utarakora subscribe kuri iyi channel yitwa Burudie. Nubwo ibigeragezo bikugoye, Imana ntishobora kugutesha igihe kandi ntishobora kuguhemukira. Ibyo urimo gucamo, uko byaba bingana, uko byaba bimeze kose, ni bimwe mu bigize ubuzima bwacu cyangwa se bwawe. Buri kigeragezo kiba gifite impamvu yacyo. Ikigeragezo urimo ucamo cyangwa se ubuhemu, ingorane, kimwe bwose kiba gifite impamvu. Nta na kimwe Imana iba itazi. Gusa ihangane, ihangane, komera, komera, nongere nkubwire ngo komera, ejo bizamera neza. Ihangane, ntucike intege, nawe Imana irakuzi rwose, irakuzi kuva ukiri urusoro kugeza aho uri uyu munsi, uko umeze kose Imana irakuzi. Ndagusaba gukora subscribe, iyi ni Burudie. Kora subscribe rero, ukomeze ubane natwe mu biganiro bigiye bitandukanye, kandi nizere yuko n'ubutaha tuzaba turi kumwe. Wowe wumvishe iyi video, Imana iguhe umugisha kandi nkushimira cyane, wakoze.